Bakunzi ba filime nyarwanda twabazaniye filime nziza cyane Love or Die. Nitwa Tuse. Urupfu rusigira umuntu waba rudashobora gukira. Urukundo rusigira umuntu rwibutsa udashobora kwibagira. Urukundo rw'iki gihe ntabwo rusaba nyine ngo umuntu ngo abari kugaragaza ibikorwa, bisaba ko unavuga ukabwira umuntu nyine ko umukunda akamenya. Urayisangamo abakinnyi b'ibyamamare batandukanye. Ukuntu umeze uko Kevi, ndamutse nkundanye nawe uri kwisimukuruza. Kevi, I'm not lying. Like, urabizi neza ko hano simba ni gushakisha. Ariko bamugwiza ukuri Imana. Nubwo naba ari ku kazi konyine gasige ntabwo nakifata nje kuba akajyaro. We kwajyanye mu ndeba habaye. Sinakubwiye wari umuntu ukomeye. Kwiki uri kunkorera bino bintu? Why you doing this to me? You know? Manje, I love you. Wowe ukundana na mushiki wanjye, fata ibyawe byose usohoke utahe. Waje mu kazi ntabwo waje gukundana, sibyo? Kevin yimye urukundo Tuse nawe yimye urukundo Dolen. Ibi se bizarangira gute? Sasa Shabyaga sinanga. Bro, I said yes. Wow, congratulations. so, sweetheart, let's talk. Babe. Nyarukira kuri YouTube channel y'Ijwi rya Diaspora, aho muzajya musanga filime z'urukundo zitandukanye tuzajya tubagezaho kuwa mbere no kuwa gatanu. Ugomba gusaba service. Shaka utazongera kuncomokaho. Sindi nyoko, sindi mushiki wawe, uri mabusha. sindi mukuru wawe, sindi murumuna wawe, nta kintu na kimwe mpfana nawe. Jya wumvira. Kukunda kunkora mu matama nk'ari amata y'inka za sona nyone. Amukingiye. Siko umuntu umeze nk'aho hari ibintu uri kumpisha ubundi bite byawe. Ntabyo pere waruvuze ngo uri umwana mwiza, ubu nshaka ko dukomeza tukabana nyine uri umwana mwiza. Simeze gute nyine mu bayo gutanga aha. Ni bitangaza. Betty! Karame! Ma uzikora n'umutima mubi na mu gitondo. Nsakuriza. Nindavugana nawe. Nibyo kuko wahe. Ibya hano byose nibyo nyine n'uguhora wasama ibintu nk'ibyo bigora mu kanwa nibyo. Ufite ikibazo wari muravuze induru wagira ngo wasaze, ubu hagize umuturanyi twumva. Narigize ngo urongeye urahiye bya bintu biragarutse Ibiki bizimo by'iwanyu. giwanye ahubwo rero. Asuze mushyira mu cyaka iki? Ishashwa hano. Ese ubu cyaka iki? Buri gihe uzagiza Narije kugutabara. ubu wabaye uraze ni nkagutora amembaso nkayakuramo. Ntakwica ntukatinye baravuza. Nyamara ko yamasengero. Nibyo kuvuga ngo basengera amasengero. Nibyo kuvuga ngo bahekuye amasengero. Ibya hano byose nibyo nyine n'uguhora wasama ibintu nk'ibyo bigora mu kanwa nibyo. Ufite ikibazo wari muravuze induru wagira ngo wasaze, ubu hagize umuturanyi twumva. Hari inzu wubatse. Iyi nzu si yanjye ndi kuvugirizamo induru. Ikibazo ufite ni iki? Ikibazo ufite nuko Hari umwuka bikoresha. niba tabara ndavuga ko tubaye iki. Kuzera wa. Sero naho turi utuki wambaye. Muduki uri kumbaza. Ngwino tunyereke. Ngwino tunyereke. Ngwino tunyereke. Ngwino. Federe. Cyokoze harazwe
pe abantu bagufita ntabwo bafite ibibazo ujye gusenga nzakwirukanira bagikobwa we uzanyirukane numara kuba muzima urabona uri mu nzu wenyine nta wundi muntu wari kwavuza inkuru bityo byagenda none uri igisimba wawu ugeze imbere y'umuntu njyewe ndi umuntu ahubwo uri mu nzu hano njye nyine muri iyi nzu ntabwo umuntu nyine nawe urabizi kuri ikigori ntacyo ni ikigori gifite wowe muzima uri muvuza induru ushaka kujya kwa muganga mwaba unyemera wajya kwa muganga uri njyane kandi mpamvu ufite ikibazo ntabwo ufite amabere y'imitemeri nk'ibyo bisozi byawe none ufite ibisozi nk'ibyo ntabwo biri kureshya niyo mpamvu ushaka wajya wiyambika tubuka mbi imbere nagiye ni ukuri kagira cyica urugendo muke wawe ariko ati aho ndakubonera uburozi bwanze kugufata umupfumu wanjye yanyirukanye noneho mwananjye wenda kwirogera ndakwiyicira ndakwisha Adeline we ariko ubu ngubu kumuna none ibyo gukora bindangiranye gusa ndikumva mfite agapango uwafata kariya agapasiteri nkakategurira nkakagurisha mu cyaha nk'uko Delila yagushije Samusoni mu cyaha buriya ni ukuvuga yuko kariya agapasiteri karusha Samusoni imbaraga umva nzi neza ko Adeline agirwa n'uriya mupasiteri kuko Adeline imbaraga ze niyo yasenga ibiki agasenga amabuye agasenga ibiti nzi neza yuko ibyo yasenga byose ntabwo byarenga kino gisenge cy'inzu kuvuga ngo uriya mupasiteri niwe ugize Adeline yindamuka mfasha uriya mupasiteri nkamugusha mu cyaha ku buryo biriya bintu yirirwamo yisengeshwa nawe bigiye kuba ubusa ndaba mbafite mwese ndabazi uyu mupango nuramuka utavuyemo umenye ko atari Zella muzi naryo rizanyirukanisha pe Adeline we byiza kugarura arahari ahubwo uragira ngo batwice ndetse yaravuze ngo azadutwikira muri iriya nzu nge nawe ubwo azatwikaho nyine nyambasha mba none se bite telefone yose itariho shitani yarayitwaye yarayibitse murirwa ngo amakuru akwanga habamo amasinema se gusa none se ubwo ngubwo bayumva ko bigende gute oya ngo umuntu nkeneye wese azajya aza kumanga kandi wemerewe gukingurwa hano nk'urimo ibibazo none se mbakubwire none se kutakimpa amakuru meze gute rero guhera kuki kandi telefone yarayitwaye mva nkubwire James ari hehe James ejo yagiye afite ibaga n'umuntu ugiye kure nategereje simbizi yasohokanye ivarisi afata imodoka aragenda narinze ryama ataraza ntiyanagarutse pe bwari bwaruke yose arimo shitani ahubwo ducuza farawo arahari he shitani n'ibyo byangombwa nese meze gute nyine mubaye gutangaha ni ibitangaza Betty Karame
Karame Karanyikabishwa gutyo wihweje. Ma uzubora n'umutima mubi na mu gitondo. Nsakuriza. Ndavuganaga nawe. Ahubwo subira mu nzu utampatisha. Hano abantu bari baje kwishyuza umutekano kandi urabizi umuntu ugira amafaranga hano ntawo hari uyu munsi. Ariko urashyanuka pe. Urashyanuka izi baziyamaje kuba umuntu ushinzwe gushyanuka muri iki gihugu. Ndakubajije ndavuganaga nawe. Umuntu wishyuza umutekano kandi umuntu usanzwe abishyura ugira amafaranga ntawo uhari urabizi. Ko navuze rero ko nta muntu hari isubira mu nzu. Ako none uyu munsi urasa neza. Ndabibwira ngo ninde wavuganaga nawe? Umuntu wishyuza umutekano. Hanyuma umubwiye uki? Wowe ushinzwe kuvugana n'abantu hano. Ese ko nari kubigenza gute kwambuje gukingura? Noneho ukuntu ubuduhira nk'amasazi yo muri wese. Ese base waje uvuga gake wewe ko umuntu ari mu nzu akeneye kuruhuka. Numvaga ndi kuvuga gake pe. Uraduhira pe ariko ubundi reka kubaza twiganirire. Simba noneho. Akoze Betty ubundi twiganirire. Ubone ntari umwana mwiza ubundi mugira iki? Mvugisha ukuri nawe. Nakubeye. Nyine wakabaye uri umuntu mwiza. Ari kugira ikintu bita umushira. Ako ntago ari buri munsi nk'ubu dore wahindutse. Ubundi uri umwana mwiza pe nta kibazo ariko ye hari igihe ufite umushiya n'iki zitangira. So uyu munsi noneho twadusatse twawe tubyunyereza ko utadushyizeho. Twatundi twahanye. Dore n'icyo ngicyo rero gituma ngiye nkubwira nabi warangiza ukambwira ngo ngira umushiya. Nk'ubwo ngibyo byubwiye birakureba. Turatunega dutuma urushaho kuba mwiza. Niyo mpamvu none uri kuvuga ngo ndi mubi. Ndamaze. Ko nabonye umugabo ko nta nundi nkeneye ushaka iki. Ndetse ko n'undi niyo yaza dore ko cya gishoshongwe cyane mbona ntacyo kimaze. Ugiye kugituka boss numva. Ziba kuva mu nzu. Ese ko nakubwiye ko usa neza ukaba ugiye kuzuba. Winter ugiye gukora iki kuri iri zuba koko mama? Kangukingira hano hanze hasa nabi. Utajya wamara. Nindangiza ibindi bintu bitajya. Kangukingira. Siko umuntu umeze nkaho hari ibintu uri kumpisha ubundi bite byawe. Ntabyo pe wari uvuze ngo uri umwana mwiza ubu nshaka ko dukomeza tukabana nyine uri umwana mwiza. Ngagira ikintu rero mbwira gishyashya nyine gitandukanye n'ibintu byose gize. Ahubwo uyu munsi mutekera gake akantu ukunda nagake. Ntabwo naryo ibyo watetse nawe icyo cyurakiza. None se ubwo turaba inshuti gute? Se n'icyo watekaho. Ahubwo mva ngusaba aga service. Shaka utazongera kuncyomokaho. Sindi nyoko, sindi mushiki wawe, uri mabusha. Sindi mukuru wawe, sindi murumuna wawe, nta kintu na kimwe mpfana nawe. Ukajya ncyomoka n'ukajya uncyanuka. Kuko twese two mu rugo mudatandukana no kwirirwa muvugavuga. Ako kantu k'umukozi wo mu rugo ndabizi. So ukajya ukomeza ugashyiramo. Jya uvuga Betty. Sindi nde kwise Betty ni mama ni papa wawe. Wewe wari kwego kwitwa Margarita, Nyirarugagi Domina, Serugagi Domina, Mukarugagi Domina, nitwa Betty rero. Sundi ujya abavandimwe. Nabo ni babi nkawe. Ntago mbizi. Bagira ubugambo bwinshi se ubwawe. Nabyo ntago mbizi. Yego da. Ntukajye ukunda kunsekera. Kandi twabaye inshuti. Nyine ntukanshinyikire cyane. Ntaguseka neza reka. Ntago ubizi. Ngare katugende. Uranjyana. Kandi nakoranye kujya ugira abantu bamuvugana hano nabo hano. Ubuse nibazajya bisobanura mbige. Listen to me. Ntago wabuze icyo ukora. Kujya kuza kwihagarika hangaha wajya ngo uridarapo. Nende gwanagura. Wari gwanagura. Uhanagura nta namazi ufite. Umva karatose. Gare bankiciri buri muri hanaguzwa. Hano hari ivumbi ryinshi. Hari ivumbi nyine ariko ntukadusebye. Ubuse yagize umuntu uzano yavuga ko twabuze amafaranga yo kugura ibintu byo guhanaguza. Mbabarira urebe. Hasi undi uvuka he? Kari cyo muri nkubaza wanjije. Uvuka he? Kandi ejo nzabona uri kucyanaguza mu maso. Cyo naga kimwe ujya wihanaguza no mu maso. Aya. Ngengera gasuyime. Adeline yanguriye. Kagerere gumbwirire ambambare kazi uri kunyumva. Utungana kandi nibyo uvugana nanjye.
guseka. Ntabwo mu kanya rero bavugaga ko utamutinyara. Nishura namutinya. Umva nkubwire. Nukuri nukwera wowe. Urumva nanzi kamenya kare wowe nari kubyo mwabwa byose nabyumvaga. Wamwumvise ariko. Namwumvishije ndavuze nti Nzi ko ahita azenguka kansaga ariko kumfata mu ijose yibeshye. Hano dufite ambasaderi wa shitani. Anyirukanye atanyisha. Niyo mpamvu nyine nukwera wowe shasheri nawe nagakaragase gapimiro binga. Bana namutera gutya nazamura ngakubita hasi. Abazima afite. Arafite abazima byo ni benshi pe. Ntago byumva. Babariro uca kugende. Umva nkubwire rero. Gerageza uko bishoboka byose. Ushyira telefone ujya amakuru kuko nkumva nakubuze. Kandi ntabwo namara ikigo cyose ntaza amakuru ngo maze kumwikundisha ko nansubiza telefone nzahita nguha message. Tumwigeho n'inshuti. Sawa bye urukanga batakwica. Aho barawugenda gake atajya hejuru akakubona. Sawa. Nanjye asigaye yarambitse nk'ubwoba ko katangiye kunyifatira we. Mbega umugore arashoboye cyakoze. Ni shitani hano genda. Tuzayisabune. Okay, fine. Kuma uskuna nashyushye. Nashyushye waba wagize akenge. Sigiye mufite bwinshi. Maze wakoroze noneho ubwenge. Mama n'ubundi uri ikigoryi. Garaje. Nakunda ko najya muri igitente. Betty. Karame. Vayo hano. Bigenze bite se kandi? Nari nakubwiye ko nshaka kurya ubugari niki. Okay, nakuzi ko nkunda kurya ubugari niki. Ni isosi. Isosi y'iki y'inyama. Ibi ni ibiki watetse? Natetse isambaza ziryoshye. Ntabwo mboje nimba ziryoshye cyangwa zibikije ntabwo bindeba. Uyibaye yuko nkunda kurya ubugari n'inyama. Ikibazo cyawe nira. Iziriya nyama za buri munsi ntabwo ari ibintu byiza. Nese hano no buza guhita mbye tugomba kurya. Ngiye mashaka ibintu bituma ubuzima bwawe bukomeza ameze neza. Ezo uko ziriya nyama ziri mu bintu bigutera guhora ufite umushiha. Rero wagikobwa reka mubwire. Umaze kumenyera. Nakubwiye yuko nkunda kurya iki. Nese ushaka ubugari. Ni sosi. Ubundi n'ujya kuvuga isosi jya wumva isosi y'inyama. Sibyo? Jya wumva iri. Kukunda kunkura mu matama nk'ari amata y'inka za sona nyoba. Guturuka no munsi. Ntuzongere kugerageza kunkuraho. Kuba mabuja ntabwo bikugira imana, kuba umukozi ntiwintesha umuntu. Niba umpaze uzavembe ntayo. Cyari kinisha igihanya we. Kutamara ndumva kanahumura ariko nubwo gahumura gashobora kuba kabishye kuri ubu ngubu ntabwo yateka ibintu ngo biryohe. Binabishye kuba.
ase pasi waje ureka ibyo bintu ubundi wowe abantu b'abapasiteri bameze gutyo kandi gukina